oya tutarabana ntago azanura hasi azari umugabo uretse umuntu muzabana uzamubuza gutura hasi mutarasezera yigo nyambo nukuri vanamo ko mama ari kureba ikiganiro oya twiganirire nk'abajene bisanzwe sabere urabizi tururungano nkurusha umwaka ugiye kumera gutyo wazasanga waratuwe hasi n'abantu benshi kuko uzise wenda ari igihe umuntu aza mu buzima bwawe aricyo kintu agambiriye kugutura hasi yamara kugutura hasi akagenda ejo hakaza undi none se abantu bose mu buzima bwawe niba gutura hasi bizagenda gute none ze ko ari bwo buzima ntabwo ari bwo buzima bwande bw'abantu babayemo ni itegeko se ni itegeko ko ubikora utabikoze wapfa ntabwo ari itegeko tubwire rero bimera bite noneho byabaye abakobwa sinzi impamvu abakobwa tutagira n'ubwoba umuntu arakureba sabe akakureba akakubonamo icyo kintu cyonyine ariko kubonamo imbere ya byose habanza icyo nicyo kibanza ntabwo ari kukubonamo umugore mwiza ntabwo ari kukubonamo mama w'abana bawe bitangira ngo kubaza ngo ese urankunda ngo urankunda uti yego tese ari cyo wanyima uti ntacyo ibi ngibi byangiye iki se niba unkunda uranyize rero uti yego tunese ikibazo ufite ni iki basi nyereka ko nkunda urukundo se rugaragara muri biriya bintu harya ni ibishitani mubyita ibishitani inzovu iyo agiye akajya rabora ajya avuga ngo muri korodoro ubwo ruriya ni urukundo aba ari gukora ariko abantu bari mu biki abantu bagira noneho ugiye umuhungu akibeshya kandi none se bari gukora iki ngo niba ubwo utabikora ngo ntabwo nkunda tugende ngo urinde rero ko utabikora ubwo se nabwo bari urukundo ariko buri mu biki never hari igihe nawe ubwawe wicara ukavuga none se ubundi iki nkeneye iki ndinde nkeneye iki umusabe n'ukuri kwimana mu ijuru umugabo gukunda umusore ugukunda wifuza kukugira umugore ntabwo usaba ko muryamana mbere y'uko ntabwo gusaba ko muryamana unabimwimye niba bigusaba ukabyanga ntabwo mwatandukana kuko aba yumva n'ubundi nibye ari igihe avuga ngo ubitekerezeho kandi ubwire ushobora gusanga warabigeze uhura nabyo ahita akubaza atari ku bundi wowe uri isugi uti ntabwo bikureba ati birandeba kuko ndi umugabo nzaba umugabo wawe ese ubundi naba mbaye wa mbere uti hoya uti none se abakobwa batega udutego nk'utwo ngutwo uvuze gutyo nyibutse story hari umwana uherutse kumama njye ndabona ngiye kuzajya nicara nkatera kamera nkavuga ku bibazo abantu b'abafana banjye cyangwa inshuti banjye bangishije inama ko hari igihe bindenga ngasanga nyine n'abandi bantu ko nabo bagira icyo babivugaho kuko aramagambira ukuntu yakuze nyine nk'abandi bana n'iki arangije ari umwana nk'uw'imyaka 8 ingahe gutyo akajya afatwa ku ngufu n'umukungu wa nyina wabo noneho akamufata ku ngufu afite icyuma hejuru yiwe akamubwira ngo nubikora nzakwica nubivuga nzakwica umwana aragenda arabora arwarihahamuka ry'imbere arwarihahamuka hahandi ngo mama we yamubwiraga ngo genda ujye kuzana icyuma yafata icyuma agatitira kubera yacoma afite kikagwa hasi kuno ababyeyi baba bagenda bagiye gushakisha imibereho badafata umwanya babo bite ku bana babo rimwe mama we ngiriwe mu rugo avuga sundi reka niyogereza abana niki umwana yajya kumwoza mu myanya y'ibanga agataka giye kurasanga umwana yarabuze sabe yarabuze aravuga ati ntibishoboka gute wabaye gutya umwana ngakubivuga noneho mama we yabimubazaga hari umuntu wicaye ngo ari guhata igitoki afite icyuma umwana areba icyuma akarira kurushaho akahahamuka mama aramureka amujyana mu cyumba aramuganiza ambwira ndi mama wawe mbwira n'ibiki byose mbohokera umwana ageraho arabivuga abibwira mama we mama we arasara ashaka ko bagira ute ko mu bwa mwana wo kwa nyina wabo yarerwaga na nyirakuru wabo nyine nyirakuru mama w'umwana avuga ati ngiye nkamurega bakamufunga n'ibiki nyirakuru atereka reka ntimwamfungira umwana turabitwiteje rubanda bavuga ko abana yafataga ngo ufu umwana wo muri famiye y'iwabo ati twiteze rubanda byararangiye ati uceceke barabiceceka uwo mwana yicoma na nyuma yaho wa muhungu nubwo bimenyekanye arakomeza aravuga ati mwese ko wabivuze
ubonye byaratanze tundi ko byarangiye tureka twikomereze ati ahubwo nubivuga ubutaha none wongera kubivuga nzakurangiza none ubwo nzahita mwica. Umwana akoraniye trauma kugeza arinza kuze aba inkumi yajya ateretwa nk'abandi ya histoire y'amashusho akagaruka. Noneho kugeza na n'ubu afite imyaka 28 ntago yumvamo igitsina gabo. Uzima amateke yumvamo igitsina gabo. Umuntu wese bagerageje ngo bakundane no yumva umutima we wafungukiye abashaka baryamana atangirira hahandi hamuhahamuye. Noneho ikindi kintu kimutera trauma ya nyayo baramubaza ngo none se ubundi kudashaka ko tubikora uri isugi. Umwana yagatekereza ko bya bindi yakorewe already si isugi kandi ntiyabihisemo ya mashusho akabaragarutse bivuze ngo ya nkuru ntagashobora kuyibagirwa bitewe n'ibyo ahura nabyo ananakuze. Umukobwa rero yahakanira ati umuhungu kandi deja bahereye aho ngaho ashaka kuhahera ntunamusubiza ukamwihora ariko muri wowe urapfa. Ngewe niyo naba ntari isugi sifite uburenganzira bwo kwima ibyanjye. Erega reka nkubwire Sabe hari igihe umuntu reka nkubwire maravuze ngo ukunguka iki se wese nabikora arunguka iki sundi inyungu ziba muri Rainbow nizima ura segonda ya nyuma ibyo bintu bibamarira iki utabikoze ntiwapfa nta kintu waba muri make ntago ari wangu inzu yanjye ariko igenda ntabwo ari bezwe primaire ntabwo ari bya bindi umubiri ubuzima bukenera kugira ngo budapfa wabaho. Kurya birashoboka rwose ko umukobwa yaba atari isugi kandi akakwima. Birashoboka rwose ko bitewe n'uburyo yizeraga abahungu akavuga ati apo n'ubundi turakundana ndamwizeye reka tubikore tuzabana bikarangira batabanye n'uwa kabiri nibabane n'uwa gatatu nibabane ubwo agahita afata umwanzuro akavuga ati oya ninkomeza gutya nzajya kubana n'umugabo wanjye ewana ntacyo ndicyo reka magarikira ahangaha uwo bizongera kuba n'umugabo wanjye tuzabana. Afite uburenganzira bwo gufata umwanzuro ku buzima bwe. Wa mugabo we niba umukunda koko ufite witangira umusaba banza umwereke icyo ushaka ko akubera cyo. Hari umupadiri wigeze kutwigisha aravuga ngo ni kwa kundi noneho gutya nageze hano umuhungu watetse nagahita atangira gushaka kujya kujabura bitarana birya bibone batari neza ibyo bitanahiye bidakaranze bidateguwe n'ibiki ati warindi ibiryo bihiye shaho none ziri kurya ibiryo biyatetswe neza ari ibyawe nkaba nzi ngo ngewe nabwiye Sostene karanga ugikarange ushyiremo inyama bigende gutya na gutya. Ariko nanone nyambo hagiye kuri aba batetse ukarura ibyo hejuru ririmo ivuta bro ibiryo yari ibyawe wemerewe kubitanga wemerewe kubirya ushaka washyiramo umunyu ushaka wambwira ati oya none se muri internet ntuzi yuko abantu baryaga ibyo hejuru byabaga biryoshye mpamvu yukomeje kubitanga gutyo birangira bisigaye ibisigaye ibisigazwa uri kurya rero umukobwa yemerwa ati oya aho bigeze ndahagarikiye ahangaha umugabo wanjye atazaza kurya ibisigarizwa azabirye bikirimo icyanga. Wagahungu yaturutse ikanarangika tunafite gahunda ku mukobwa utesheje umutwe yasiki mbona harya bijya ngo bagena none ushaka karara kuri telefone amasaha ne kuri telefone none umuhungu kuraza ku muri telefone amasaha ne nta na gahunda gufiteho Sabe umuhungu ufite gahunda ntabwo nkamara amasaha ane mu kuri telefone uwo mwanya sara ufite arimo arakora arimo arashaka inkwano arimo arashaka ikizatunga umuryango arimo arashaka ikizatunga abana n'iki uwo muntu afite umwanya wo kuvuga nawe amasaha 5 kuri telefone ashaka ibizatunga umuryango ryari